Un, deux, trois. Radio Ubumwe uyu munsi turi kuwa mbere tariki 16 Ugushyingo 2022 muri studio Radio Ubumwe muri kumwe nange Esperance Mukashema na Roger Rusesabagina. Roger Rusesabagina ngo hayikaze ndagira ngo ufate aka kanya usuhuze abakunzi ba Radio Ubumwe n'abanyarwanda badukurikira muri rusange ijambo ni ryawe. Esperance murakoze murakoze kongera kumpamagara kugira ngo tugire ibiganiro kandi akazi kose mukora kugira ngo mvuganire umusaza mu buzima arimo hariya butoroshye. Urakoze cyane Roger kandi ndakwihanganisha muri ibihe bikomeye umuryango wanyu ukomeje kunyuramo. Abanyarwanda abanyarwandakazi nk'uko ubushize twabibabwiye Paul Rusesabagina wagaragaye cyane muri Hotel Rwanda aho yakizaga abari bugarijwe n'intambara akitanga ndetse akabonera igihembo ubu ngubu araregwa iterabwoba ku buryo umuryango we uri mu kangaratete bibaza bati amaherezo nayahe. Roger Rusesabagina rero ubushize twari kumwe kuri Radio Ubumwe watubwiye impungenge z'uko umubyeyi wanyu arwaye akabafunze nabi bigatuma ahora mu bitaro kuko kuva yagera mu Rwanda agiye mu bitaro inshuro eshatu ubu ngubu byabyifashe bite hari andi makuru mashya mufite Roger? Akoze kubaza ikibazo ntabwo ibintu byahendutse cyane aracyafite ibibazo by'ubuzima ntabwo twavuga nibwo dukwiye kuvugana hashize icyumweru tubwira ko yahagurutse umutwe asa nk'uzengera kubera ko bino bari muri serire wenyine nta gishya uretse ko yataye ibiro byinshi cyane no bamaze guta ibiro 7 cyangwa 8 kuva bamushyira muri mageragere ku buryo nta kintu gihinda kurebye ni kwa kundi. Duheruka yari yahawe abamwunganira none yarabanze ese ntacyo bizahindura mu rubanza zaba arize mpamvu bahisemo gushaka abandi bunganizi bashya? So abamwunganira twari twamusabiye mbere kuko n'undi bariya leta yari yamuhaye ntabwo ntigeze abasaba natwe ntitwabasabye kuva umunsi twamenywe ko yashimuswe twese tumushakira abunganizi mu Rwanda na hano muri Amerika naho i Burayi nuko leta y'u Rwanda yo yamwempoje bariya babiri barugaza na Nyembo ariko ntabwo ari bo ntitwiye tubasaba nuko bo leta y'u Rwanda ya desize ko babona akeneye abamwunganizi b'ubuntu kuko bahise basoma ko umuryango udashobora kumwishyurira abamwunganira ariko noneho ejo bundi leta y'u Rwanda irabafatira abo ngabo yari yampaye b'ubuntu irabafata sinzi icyahindutse ku buryo leta yari bavuze iti noneho tumenye kwa muntu afite ububasha bwo wenda bwo kuba yakwishyura avoka ariko icyo kibazo nta kigeze batubaza kuva na mbere twa tumaze amezi n'amezi dushaka kugira ngo abamwunganira bamwemere ubu ngubu afite umwunganizi umwe babiri bemewe abanyarwanda bako bemeye donc ari muri ya Gatera Gashabana na Maître Vincent Lurquin mu Bubiligi ariko ikibazo nuko Lurquin yagiye mu Rwanda mwamenye uko byagenze bamutesha umutwe babishumetuma atashobora no kubonana na papa kandi yitwa ko nawe bamwemeye ariko dufite n'andi bavoka hano muri Amerika nabo ngaho i Burayi nabo dushaka u Rwanda rwemera nabyo tugihatana kugira ngo turebe ko babemera ariko kuba barabavanye bariya b'ubuntu ba leta yari yatanze ntabwo tuzi impamvu babashyizeho kuva bigitangira n'igihe babajyaniye ntabwo bize badusobanura impamvu nuko tubifata uko bije nyine nta kundi byagenda. Dusubiye ku mwavuka wanyu w'Umubiligi Vincent nta kibazo mwamufite kuko ndibuka ko ubushize Madamu Victoire Ingabire yigeze kugira umwavoka w'Umunyamerika yagiye mu Rwanda bamuhimbira ibirego noneho bavuga ko apfobya jenoside kandi yaragiye agiye kumuburanira birangira agiye muri gereza nawe mageragere ndetse ku buryo byamuviriyemo nihamuka
mubona ko uriya mwavuka wanyu waseragiye mu Rwanda bakamwima bakatuma agarukira aho adasuye papa wanyu mubona ko nasubirayo na badashobora kugwa muri uwo mutego wa Kigali ibyo izo mpunye nazo turazifite kandi na Rwanda narazifite az u Rwanda yakoreye arusha kenshi azi leta y'u Rwanda kwikora ni risque kuyemera akazi ko kujya kubura na papa azi ku izo risque zirimo ashobora kujya amagana bakamuhimbira ibintu bakamufunga ariko yaremeye afata risque ajya mu Rwanda azi ko n'ubundi nabyo bashobora kumufunga nawe cyangwa bakamuhimbira ibindi bintu aremera ajyayo ariko bara bamwima uburenganzira bwo kureba umukiriya we ariko iyo risque nawe arayizi nawe yabivuga n'umuryango we bazi ko nyine ashobora kujya mu Rwanda ntaveyo ariko ni umwavoka mwiza ukomeye kandi nawe urwanya ibyo bintu byo kuza akarengane ku buryo nawe yemeye gufata akazi azi risque zirimo ndabyumva Roger akazi yaragafashe ariko ubushize baro yamwimye cyangombwa asubira mu agaruka mu Bubiligi atabonanye n'umubyeyi wanyu ubuse bwo nasubira bwa kabiri icyo cyangombwa nizeye ko azakibona kuko yari umwavoka yagiye abarirwa ko abari ku kazi kumucumbikira amatike mbese ni byinshi ni nk'aba bari mu kazi kandi ubushize nabwo mwarabyishyuye ubuse murabona ko nanone nasubirayo bikagenda gutyo koko bizagenda bite izo mpunyegezo nizihari izo mpunyegezo zirahari kandi izi manza nk'uko mubizi zirahenda cyane kwishyura abavoka nini izo tike z'indege tubazishyura ayo mahoteli byarya igihe cyose ari hari abari mu kazi don't byoroshye ariko izo mpunyenge zirahari ariko nanone ntitwavuga tuti reka twicaye tubyihorere kuko dukeneye umuntu umwunganira uvuye mu mahanga cyane cyane kuri Arika yari avoka we na mbere y'ibi byo gushimutwa azi dosiye turamikeretse gukomeza tugerageze ni risque tugomba gufata kuko ntandi mahitamo dufite kandi abanyarwanda leta y'u Rwanda numva ibizi nabyo bituma wenda bashyamo nayo mananiza bakavuga bati umuntu reka tumurekaze twongere tumureke ko tuzamuha ibyangombwa kuko yagiyeyo mbere bamwemere ko ibintu byose nta kibazo azaza akamusinyira akareba akarekura batoniye akamusinyira nta kibazo ageze batoniye arabura icyumweru cyose n'ubundi abashobora gusubirayo bikongera nabo ariko tugomba gukomeza tukagerageza abanyarwanda nabo bavuga ati wenda uko nawe baza bazagera babura amafaranga baburu batera inkunga noneho urubanza ruzajye kuba nta moya bafite zo kuba bakwishyura ubunganizi nabyo ubanza biri muri gahunda zabahari ariko twebwe nta amahitamo dufite nta n'ugukomeza tukagerageza nyine tugahatana nta kundi dusubira inyuma gato watubwiye ko umubyeyi wanyu ari mu serire wenyine ntawe umugeraho mbese mu bundi mu Kinyarwanda avuga ko ari mu kato ubundi buriya burwayi afite yakagombye icyangombwa yuko agemurirwa kuko afite ikibazo cy'uburwayi mwarabigerageje byagenze bite abafate ubuzima bwe bugeze hehe ikibazo nyine cyo kugemurirwa nacyo twagitekerejeho ariko mu Rwanda kuko bitwaza coronavirus bya COVID-19 bituma nta muntu wemera kujya muri gereza ubu ntashobora kubona umuntu umugemurira niyo habura umuntu uvuga uti ndende niyemeje kumugemurira ntibamwemera kubera kuvuga ko hari corona bigatuma nyine nta muntu washobora gutuma abonana kandi nk'aho ari mu kato ufite n'ibiriya bibazo bya imivuduko w'amaraso n'ibyo bindi bya stress ntago ibyo bintu byongera none ubukare bw'indwara kandi no kurya nabi abantu bose nubabeze igereza mu Rwanda ntabo kurya ibyo Imana ukarya nta nubwo ibiryo bari ibiryo birika ariko byibuze dushobora kumugemura niyo twavuga tuti ko twa twavuze tuti tumuha amafaranga bamukiye kuri konti agiye kurya mu Rwanda kantina hari aba prisoner bajya kuryamo ariko nabyo usanga barabikomplika ku buryo kugeza ubu nyine n'icyo bituma nabari guta ibiro byinshi niyo muvuganye wumva nta ngufu kandi birumvikana urumva umaze mezi atatu uri muri buriya buzima nta utanarya neza naza kurya neza byibuze no kurya ibiryo ushaka kuguha intungamubiri ukabaho
nabyo nyine urebye nibyo nyine byo kwicwa rubozo nabyo byongeraho. Urakoze Roger, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, muracyari kuri radio y'ubumwe. Ongira icyo nunganya Roger, amakuru aturuka muri gereza ya Mageragere nuko ngo imfungwa mu gitondo bahe igikoma, igikoma cy'ibigori ndetse iki gikoma ngo kikaba kiboze. Tubabariye cyane niko batwandikiye, kuko tubona amakuru menshi kuri radio y'ubumwe ngo icyo gikoma kiba kirimo inyo, ku buryo umugororwa ngo kugira ngo ashobore kukinywa ngo afata igipande cy'umwenda akayungurura ya myanda ikajya ku ruhande agashobora kunywa twa tuzi turiho tuvuyemo, ubundi ngo bakabaha agakombe nimugoroba karimo ibishyimbo n'ibigori ngo akenshi bikaba bitanahiye. Nguko uko abanyururu, kuko njye ntabwo mbyita abagororwa, ni imbohe. Noneho rero murebe n'umuntu ufite ibibazo by'ubuzima ukuntu ashobora kubaho, kuko abanyarwanda, abanyarwandakazi, n'ibintu bibabaje abanyarwanda bari mu kangaratete. Noneho harabazira ubusa, kandi n'uwaba yarakoze n'icyaha ntabwo bamujyana muri gereza kugira ngo bajye kumwica, bagiye kumugorora kugira ngo bamwigishe abone ko icyaha yakoze ari kibi. Ariko rero inzirakarengane zirashize, ayo ni amakuru baduhaye, kuko n'ibyo bigori nabyo n'ibishyimbo kubibona biragoye kandi ngo bikaba bidahiye. Nguko uko abanyarwanda babayeho muri ya leta. Dukomeje rero, umubyeyi wanyu yigeze atanga impamvu ikomeye ko ari umubirigi atashobora kuburanishwa n'u Rwanda. Ubirigi bwo bubifata bite bute kubona umuturage wabwo akomeza gukorerwa icyarubozo hariya yarashimuswe, ubirigi rwagako bwakagombye kumucira urubanza. Kugeza ubu aho tugeze aha ngaha, igihe umubyeyi wanyamaze hariya yaranashimuswe, ubirigi hari ikintu bwakoze, hari intervention bwigeze bukora? Urakoze Esperance. Ububirigi nta kintu bwakoze kigaragara uretse kujya kumusura hariya muri gereza, ngo bari muri ngo demokarasi, muri diplomasi. Ababirigi usanga basa nk'abafite ubwoba bwo kugira ngo bagire aho bahagarara bafate position. Sinzi impamvu ubundi umuturage wawe aramutse ashimuswe byibuze wabisakuza ukamutabariza cyangwa ugatabaza, ariko abige nta kintu bakoze kigaragara utse kujya kumusura muri gereza bakavuga ati babayeho gutya na gutya, bakagereza ibabwira icyo ashaka kumva ubundi bagata, ariko nta kintu kigaragara bakoze. None mubona umubyeyi wanyu mwabonye ukuntu yafashwe, hari ubwa mbere hagombaga kuburanwa muri afungura y'ifungurwa, hagombaga kuburanwa ukuntu yageze i Kigali. Nicyo kintu cyari cyihutirwaga, kuko kugeza ubu nta muntu uzi ukuntu yageze i Kigali. Niba yaragiye Dubai, umunyarwanda yemerewe kugira aho ajya hose, ariko Kigali ikavuga iti twamukuye i Kanombe, ariko abantu bose bakaba batari bari bazi bumva ko papa wanyu atashoboraga gufata indege ngo ajye i Kanombe, kuko Kigali yahoraga imuhiga. Ariko icyo kintu bagiye bakinyura ku ruhande. Ubu ngubu murabona bizagenda bite, kuko aricyo kintu cyagombaga kuburanwa, murabona bizagenda bite? Niho harimo nyine urujijo. Ntabwo ubundi no mu Rwanda ntabwo ufata umuntu guhita umufunga, kuko urebya upapa afunzwe yarahawe akato atarigeze ajya no kuburana. Ntabwo umuntu uhita umushyira muri gereza utabanje gukora ntuze za procedure ngo gute umuntu wenda yabaye kondane nk'uko bavuga mu Gifaransa, ku buryo kandi bari babunganiza leta yari yamuhaye bwa mbere nyine barabarugaza ntibigeze bavuga ukuntu yageze hariya mu Rwanda. Ntabwo ari leta y'u Rwanda ntiyigeze ibivuga, babona leta y'u Rwanda yagize verisiyo eshatu ko bwa mbere ngo bamufasha kuri cyane bafataje n'ibihugu mpuzamahanga
baza kubona ko ibyo ntari ibinyoma ko ntaje gucyashwa kuza mu kibuga kiti hari iyo umanda ya dare none twamufashe kuba ari babihimbye bashize iminsi ngahe perezida nawe arazavuga ngo twaramushutse bamenye ko nabyo bitemerwa n'amategeko barazahindura noneho uriya muvugizi wa Rebu ndumva aravuze icyumweru nyuma yako Kagame avuze aravuga ati umuntu yizanye Kigali noneho turamufata bwo nabyo rutangaza kuba hageze tutari tunabizi ko agiye kuza ku buryo nabyo ibyo bintu bigiye babisobanura urumva rero niba abo bamunganizi bamuhaye igihe baburanaga ibyo gufungwa no gufungurwa by'agateganyo batarigeze babaza icyo kibazo nabyo urumva ko baraba ntabwo bakoze akazi kabo ubwo rero twizera ko wenda ubu ndumva hari urundi rubanza ruzaza vuba yagomba kujya mu rukiko mu cyumweru cyashize ariko kuko uriya mwavoka mushya agasabana atari mu Rwanda ntiyashobora kugira ngo bavugane ba prepare dossier mbere yo kujya mu rukiko no kubona bwo bazabishyira mu minsi iri imbere wenda nko mu cyumweru cya byumweru bibiri ariko nta kugeza n'ubu ntabwo tuzi ukuntu yahageze uretse nyine biriya twasubiye natwe muri New York Times avuga ko we yari agiye Burundi noneho yero turuva I Kigali bamuziritse bari kumutoteza nta kindi kintu urebye tuzi twizera ko natwe bizagaragara wenda najya mu rukiko ari kumwe n'umwunganizi ukora akazi keza nk'uko bigomba dusubiye inyuma gato wavuze ko muheruka kuvugana ko bajya bamurika akabavugisha ese babaha iminota ingahe ashobora kugira ikintu ababwira uko cyangwa bamuri hejuru bya bindi byo yuko atinya kuvuga iyo muvuganye bigenda gute burya no mwijwi umuntu ashobora kuvuga ukumva ko agifite ubuzima no mwijwi ukumva umuntu numva umuntu ameze gute bimeze gute roje urumva nyine bamuha iminota 5 kuvuga iminota 5 ku cyumweru noneho ubwo 5 agerageza guhamagara n'umwe family harabahamagara umunota umwe abahamagara ibiri ajyamagara 3 kugira ngo ukuntu avugisha umuryango wose iminota 5 ni mike kugira ngo uvugishe abantu uheruka kubona kandi bafite ibibazo bashaka kumenya ibisubizo ariko nyine urumva ni telefone yabari abantu bakoresha babamwicaye iruhande ni yabuvuga nabo byumva ko ntiyavuga menshi ntabwo rero ubumva ko nyine ako kantu gahari ko ari ukugira ngo usadusuhuze muzitise biragenda avuga ati biragenda azi ibyo yemerewe kuvuga n'ibyo atemerewe kuvuga ku buryo nyine niba akubwiye ati ntataye ibiro gusa ko nabyo nagaragaye ubonye ariya mafoto ubona ko yataye ibiro byinshi cyane ariko ntabwo ashobora kuvuga yisanzuye kubera ko bari muri gereza kandi atelefonesha telefone ya gereza bamuri iruhande kandi azi ko is a parallel registre donc ibyo yavuga byose bishobora kumukora kandi ashobora no kuvuga ibyo adakeneye atagomba kuvuga ugasana n'abantu bagiye kumutoritera avuye kuri telefone nubwo avuga kugira ngo dusuhuze yumva uko tumeze abuze uko bameze natwe nyine tukamubaza uko tubakatubwira uko ashoboye uko ameze ariko wumva ko nawe ndeje nta mwijwi wumva ko nta ngufu kunyere kora buri kurya nabi kuba ari mu kato na byuhita byumva mu ijwi rye ubundi hari n'ikibazo cy'imiti kuko hari imiti yari yemerewe kandi umuryango warayohereje ariko hari amakuru twumvise ko ngo bamugenere ikinini kimwe nacyo akaba atazi icyo gishobora kuvura mwaba muzi ko hari ikintu cyahindutse ku buryo imiti yashoboraga gufata ibyo by'imiti nabyo nyine byari ikibazo ko bampaga ikinini kimwe atazi n'icyo ari cyo ugenda ikinini nyine batifata icyo ngicyo kimira ugende ariko yaje kutubwira ko bisa nk'aho biri kujya mu buryo ariko nabwo yese nibyo bamutumye kuvuga nta kubivirifia ntibyoroshye urumva niba iki cyumweru yatubwiye ati ibi ntibigenda hari igihe cyumweru gikurikiraho bavuga ati genda ubwo ko ibi bigenda uburyo umuntu adashobora kuvuga mu buryo bwisanzuye ntiwamenya mu by'ukuri ibyo avuga kuko niba nakijya mu Rwanda bamuhatisabatiyavuga ati ndi kurya neza cyane hano abantu n'abantu beza cyane rwose ariko urumva umuntu yaba yagushimuse ukajya kuvuga ngo ni umuntu mwiza ubikoye ku mutima ni natwe twumva situation arimo tukabifata uko tubifashe
ariko tuzi ko ibintu bitagenda uko nta iyo ni wumvise mu ijwi rye wumva ko hari ikintu kitagenda. Ya birumvikana. None ndabona ikiganiro cyacu kigeze ku musozo. Papa wanyu yarashimuswe, papa wanyu nta cyaha yigeze akora, iyi ni umunyarwanda kimwe n'abandi washakaga impinduka mu gihugu, ni uburenganzira bwe, ntabwo kuba umunyapolitike umuntu agomba kubiryozwa. Noneho muza amategeko y'u Rwanda iki uko ameze, ni iki mwabwira Leta y'u Rwanda mukurikije akarengane papa wanyu arimo? Icyo twabwira Leta y'u Rwanda ni uko bamurekura, kuko uko bamufashe niba bafite ikibazo kandi naravuze na mbere niba bafite ikibazo kuba wenda ibyo avuga bitabashimishije kandi bakumva ko byica amategeko, bashobora kujya mu Bubiligi bakavuga ati icyo kibazo ndi bara kandi baraje mu Bubiligi kuko umwaka ushize badepoze ikirego, Ababiligi babona ntaho gishingiye. Niba bashaka no kugeza hano muri Amerika bafite uburenganzira bwo kuza bakajya muri Amerika ari Texas bavuga ati uyu muntu wanyu utuye hano ni umunyabyaha turamushinjira. Noneho Abanyamerika nabo bakuje amategeko international n'amategeko y'Abanyamerika bavuga ati woko icyo kibazo cyanjye bifite ishingiro, reka uyu muntu tumubaze niba ngo tunamubohereze yewe namwe mumuburanisha. Ariko kuba baragiye bakamushimuta ntibyemewe n'amategeko. Ikintu twabasaba ni uko bamurekura akajya agataha akagiwe akajya ku muryango we, cyangwa se niba aba koko nta kintu bafite cyo guhisha nibareke noneho ajye mu rukiko anisobanure, nubwo urukiko atagombye kujyamo kuko deja kuba hari nabyo ni icyaha cya Leta y'u Rwanda. Ariko none bajye mu rukiko berekane ibyo izo preuve bafite y'uko ngo yashinze ingabo ngo ya finance ngo terrorisme n'ibyo byose babisobanura ibintu bye ku mugaragaro, bareke kugenda bahishahisha ibintu nta birantantu bizabageza kandi ntantu bizageza abanyarwanda. Nagira ngo nanone Roger ugire ikibwira abanyarwanda kuko mufite ibibazo, n'umunyarwanda uri mu kaga, n'umunyarwanda ugoswe n'ubucamanza, mufite abavoka bavuka bariya barahenze, n'icyo wabwira abanyarwanda muri rusange? Ndagira ngo nabo ubahe message. Abanyarwanda ni message nabaha nyine, nk'uko mubivuze dufite bino bintu zimanza zirahenda cyane. Twakoze ibyo bita legal defense fund, donc ni uvuga nka fond yo kugira ngo turekore de fond, kuko urubanza kuri u Rwanda twenyine ntago bizoroha, ntago bizanashoboka. Kubyo dukeneye inkunga z'abanyarwanda bose bumva ko akarengane ari akarengane kandi bashaka kurwanya akarengane. Kandi nibutsa n'abanyarwanda nk'uko navuze mbere ko tugomba kwibuka ko nta wame ntuzi uzakurikiraho, kuko ubona Leta y'u Rwanda isa nk'iyemeje kuzajya gufata abantu bose kubabuza amahoro. Uzi ko wese abona ameze neza aho ari mu mahanga bakajya gushaka kumushimuta nawe cyangwa bakabana mwica, ku buryo tugomba gutangira kugenda tureba ukuntu tunidefanda hamwe tukanafashanya, kuko cyane cyane nyine nk'uko bwa mbere abantu bakiri bato hari igihe uvuga uti jyewe ndi Umubiligi cyangwa ndi Umunyamerika, ibyo mu Rwanda ibyo bibazo abanyarwanda nibagende nabo barwane nabyo ni ibyabo, jyewe ntaho mpure nabyo by'ababyeyi banjye. Ariko nabo bibuke ko nabyo bishobora kubageraho ku buryo abanyarwanda bose twagombye kuba implike mu ibi bintu, kandi tukamenya ko dufite n'imiryango twasize mu Rwanda. Abantu nabo bazahohoterwa nk'uko turi mu mahanga turi guhohoterwa mu Rwanda, byo bigomba ko birarenze urugero. Ku buryo rero nyine nk'uko nabyo dukeneye imfashanyo twashyize kuri biriya bya social media information za legal defense fund hanitwa ngo legal aid, nayo abantu bashaka gufasha uko bishoboye natwe tugakomeza tugahatana, natwe dushakisha nyine kugira ngo turwane urugamba ko ntabwo rworoshye. Nanakoza na information wenda ukabashyira kuri ejo no kuzana information ndakwishyira kuri ndayishyira kuri radio umwe merci kuri site ya radio umwe
urakoze banyarwanda banyarwanda kazi rero uyu munsi Rusesabagina ejo ninge ejo ni wowe ejo nuwundi banyarwanda buri wese inkunga buri muntu buri wese inkunga irakenewe ngo bajyaga hari umubyeyi wajyaga avuga ati atanu arashyira akagwira umuntu nafasha uko ashoboye gusa muri benshi urugamba ntabwo ari urw'umwe urugamba ni urwa twese banyarwanda dushyire hamwe turwanye akarengane dushyigikirane tufatanye mu mugongo kugira ngo aka karengane gashobore gushira Ruje rero ndagushimye cyane kandi nkomeje kukwihanganisha hamwe n'umuryango igihe cyose tuzagera kuri radio umwe tuzaguhamagara kandi ndagushimye cyane kuko nfasha aka kanya ukaza kutuganiriza murakoze cyane nanjye birashimije kuba tuvuganye kandi n'inkunga mukomeza kudutera turayikeneye dukeneye ko abantu batuvuganira n'ibintu byibagirane kuko nibyo leta y'u Rwanda ishaka kuba mu dushyikiye biradufasha cyane murakoze kandi n'abantu bumva radio ubumwe namwe murakoze cyane ugira umugoroba mwiza